Ku tariki ya 9 Nyakanga 2023 nibwo mu karere ka Musanze mu murenge wa Kinigi havuze guterana kw'abitwa ubwoko bw'abakono bimika umutware wabo mu birori by'akataraboneka byagaragaye ko byateguwe kandi birimo abakomeye. Muri iki kiganiro tugiye kubereka urutonde rw'abamaze kwirukanwa kubera iki gikorwa cyo kwimikwa k'umutware w'abakono ndetse n'icy'amategeko avuga ku iyimikwa ry'umutware w'abakono. Mu moko akomeye yabayeho mu Rwanda rwo hambere mbere y'umwaduko w'abazungu n'ubwoko bw'abakono bwari burimo, amateka agaragaza ko abasekuruza ba kera cyane abakono barimo cyane, kimwe nko ku Basindi, ku Banyiginya, Abega, Abasinga, Abaha, Abacyaba, Abatsobe. Ubwoko bw'abakono nabwo n'ubwa kera cyane kuko ibirari by'inkomoko zabo nabyo bigenda bikagwa kuri Kigwana Gihanga. Bavuga ko abakono bakomoka kuri Mukono wa Mututsi, hanyuma Gihanga akaba ari wamuraze ingoma y'u bugufi. Nyamara iyo ukomeje kumva ibindi bitekerezo bivugwa ku nkomoko z'abakono usanga bivugwa mu byinshi mu buryo bitera urujijo. Mu gitekerezo kimwe bavuga ko ubwo Gihanga n'umugore we Nyamususa bari batuye mu Buhanga ku nkengero za Mukungwa ahitwa Inkotsi na Bikara, abakono nabo bari batuye hafi y'ikirunga cya Karisimbi mu turere twa Bigogwe na Rwankeri bitungiwe no kuragira inka zabo. Koko rero na nubu ni hamwe mu nce z'u Rwanda dusanga imiryango myinshi y'abakono. Ibindi bitekerezo bivuga ko abakono tubasanga mu ngoma ya Cyilima Rugwe n'umuhungu we Kigeli Mukobanya mu binyejana bya 14 na 15. Muri icyo gihe umwami Cyilima Rugwe yari yararaguriwe ko uzamusimbura agomba kuzavuka ku mugore w'umukonokazi kugira ngo u Rwanda rugire amahoro. Nibwo rero agiye kurambagiza Nyanguge cyangwa Nyankuge, umukobwa w'umwami wo mu bagufi ibirambo. Nuko agezeyo agasanga wa mukobwa yarasabwe na Nsoro Bihembe, umwami w'u Bugesera. Tubibutse ko muri icyo gihe igihugu cy'u Bugesera cyari kikigera mu nce za Kigali cya Nyamweru, aho cyari gihagarariwe n'umugabo witwaga Nkima wo mu bwoko bw'abakono. Uyu Nkima rero ni waje kwiyumvikanira na Cyilima Rugwe wari utuye nawe i Kigali cya Nyarugenge, amubwira amayira ashobora gukoresha kugira ngo azarongore Nyanguge mbere ya Nsoro, maze ahera ko amutera inda izavukamo umwami w'u Rwanda uzatsinda u Bugesera. Ubukwe bwegereje rero, Cyilima Rugwe yagiye mu Bugesera abeshya Nsoro ko aje kumwigishiriza abantu uburyo bwo kubaka inzu nziza nk'iz'i Rwanda maze akazarongorera ahantu heza. Umunsi w'uko ugeze, Nyanguge ageze mu Bugesera, Cyilima Rugwe abifashijwemo na Nkima yahereye ko amurongora mbere ya Nsoro ndetse aramucikana amuzana i Rwanda. Mu bitekerezo bavuga ko Cyilima Rugwe na Nyanguge bacika baciye mu kuzimu mu Rwanda bakurikiye umwobo wari waracukuwe n'abatwa be, abandi bakavuga ko ahubwo baciye mu mwobo w'inyaga. Byari byo byose, uyu Nyanguge w'umukonokazi niwe Cyilima Rugwe yaje kubyariraho Kigeli Mukobanya wamusimbuye ku ngoma. Hari abashakashatsi bamwe nka Je Vansina bavuga ko ibyo byose ari imigambi idafite ishingiro, kuko ahubwo Kigeli Mukobanya na mwene se Mibambwe Mutabazi basimburanye ku ngoma mu Rwanda ari Abanyabugesera babiri bavuye iwabo mu Bugesera bakigarurira u Rwanda nyuma ya Cyilima Rugwe. None ubu bakaba babarwa ku rutonde rw'abami b'u Rwanda kimwe n'abandi bose b'Abanyiginya. Ibyo ariko ni ikindi kibazo tutakwirirwa dutindaho hano kuko tutabifitiye gihamya. Icyo tuzi gusa kandi tuvana muri bya bitekerezo twavuze haraguru, nuko umwami w'u Rwanda Cyilima Rugwe yaje kugororera Nkima, amuhemba gutegeka Kigali ya Nyamweru ndetse amwegurira no kuba umwami wo mu Bwiru kimwe n'abamukomokaho. Kuva icyo gihe koko binjijwe mu Bwiru kandi bashinga ingoma yabo i Kigali ya Nyamweru. Amazina yabo y'ubwami yakurikiranaga atya: Butare, Nkima na Cyabakanga, naho ingoma yabo y'ingabe yari Nkuru Nziza. Ibindi bitekerezo bivugwa ku bakono tubisanga mu nkomoko z'abagogwe n'ukuntu abo bashumba b'ibyatwa baje guturuka mu Murera no mu Rwankeri na Bigogwe hafi y'ibirunga bya Karisimbi na Muhabura. Ibyo bitekerezo ariko nabyo bivugwa kwinshi.
ubusanzwe mu bagogwe dusangamo inzu cyangwa se ibisekuru bibiri bizwi cyane harimo abanyinya ababacocori bakomoka kuri mucocori uyu bavuga ko ari umuhungu w'umwami Ndahiro cy'Amatare hakabamo kandi abakono babagira imana bava kuri bigira imana bivuga ko yari nyirarume wa mucocori Byagenze bite rero kugira ngo abo bamucocuri babigira imana bave mu nduga maze baze gutura mu majyaruguru y'u Rwanda ari naho hiswe mu bigogwe Abantu benshi bakunze kuvuga ko byaturutse ku icibwa rya mucocuri agacibwa kandi na se Ndahiro cy'Amatare Mu gitekerezo gisa n'umugani kandi gisekeje bavuga ko mucocuri yakundaga gukusiriza se noneho umunsi umwe umwami amaze kurambirwa ahitamo kumwirukana muri aya magambo y'icyo gitekerezo yaragize ati mucocuri nakwihanganiye kera ubu ndananiwe kuva ubu ndakwirukanye umvire mu gihugu muri uwo mugoroba mucocuri yuriye igiti cyo mu bikingi by'amarembo arara mu mashami yacyo mu gitondo abagaragu n'abashumba b'ibwami bagiye gukama no kubyukurutsa inka babona mucocuri uri mu giti noneho aho umwamaziye kuko yari yagiye mu muhigo abagaragu n'abashumba bamwereka mucocori umwami ari yamira ati uriya si mucocorira sinaraye nkubwiye ko umvira mu gihugu mucocori nawe aramusubiza ati sindi mu cyawe ndi mu kinyoni ayo magambo yarakaje umwami cyane afata bwambo umuheto n'umwambi ngamurasa mwice Abo mu muryango we ibyegera nabo bari bajyanye guhiga basaba ko yamucaho kumwica ariko bakamuha umuntu wo kumuherekeza no kumugira inama bakaba bari hamwe muri abo bamusabiraga imbabazi harimo nyirarume bigira imana umwami yemeza ko muramu we yamuherekeza Bigirimana ajya mu Buriza gufata umugore abana n'inka ze nuko ajyana na mucocori baragenda bageze mu bibaya byo munsi ya Karisimbi na Muhabura bituriraho abariho batangira kuragira inka zabo zirabakundira zihera ko zirororoka cyane Hari kandi abantu bavuga ariko ko mucocori atavuye mu nduga kubera ko se yari yamuciye ahubwo ko byatewe n'amakimbirane yari yagiranye n'abavandimwe Ikindi gitekerezo twamenye ku nkomoko y'abakono twakibwiwe noneho n'abagogwe bwabo bashaka kutwumvisha ko ahubwo bageze mu bigogwe bavuye imabungo ho mu bufumbira Icyo gitekerezo cyo rero gishyira ku ngoma ya Yuhi Mazimpaka mu kinyejana cya 17 ngo muri icyo gihe hari umugabo wo mu bwoko bw'abakono wari utuye imabumba mu bufumbira akitwa Majinyo ya Bigirimana uyu Majinyo akaba yari afite umukobwa witwaga Nyamarembo waje kurongorwa n'umwami w'i Rwanda Mibambwe Sekarongo Rugisanura se wa Yuhi Mazimpaka Nyamarembo rero uko yabaga ari ibwami yahoraga ataka ubwiza bw'abana b'iwabo yitaga beza b'imabungo umunsi umwe abwira umwami ko akumbuye kandi ko ashaka kubamwereka umwami abatumaho barabazana icyamurakaje gusa nuko bamaze kuhagera yasanze atari beza cyane nk'uko nyina yahoraga abamuratira ubwo ngo Mazimpaka ahubwo yahisemo kubamarira ku icumi Abandi batekereza bavuga ko atari yo mpamvu zatumye umwami ashaka kurimbura umuryango w'abakono bikabaviramo gutatana hirya no hino mu Rwanda ndetse no mu mahanga ariko nabo bemeza ko byaba byaravuye kuri nyina Nyamarembo wari umukonokazi Bavuga ko muri icyo gihe Yuhi Mazimpaka amaze kwima ingoma yarafite bene se babiri b'impanga yakundaga cyane nubwo bari badasangiye se na nyina gusa rimwe na rimwe hari abantu bajyaga bavuga ko izo mpanga zirusha Yuhi ubwiza nyina Nyamarembo yabyumva bikamurakaza cyane kuko kuri we nta muntu n'umwe mu gihugu wagombaga kurusha umuhungu we uburanga byaratinze rero bigira hagambana na basaza be b'abakono ngo bazice za mpanga Koko rero baje kumwumvira bazikira mu muhigo Umwami ariko amaze gukurikirana neza ikibazo uko kimeze yaje gusanga abavandimwe be barazize akagambane ka nyina na basaza be b'abakono kuva ubwo yahise yiyemeza kubahorera byaba ngombwa abakono bose bagashirira ku icumu atangiriye kuri ba beza b'ibabungu hari ndetse n'akana umugabe kazi yari yashoboye guhisha ariko agiye kugasabira imbabazi Mazimpaka yahise akamwicira mu maso umugabe kazi nawe ahita yiyahura abantu bakunda kubivuga muri aya magambo ngo Nyamarembo yasabye umwami ko niba ashaka kwica abeza b'imabungo yakwica abo ashaka bose ariko akaramura Samwera wa Majinyo
umwami yahise yica Samwira mu maso ye n'inkota ye kuvugwa Nyamarembo nawe yahise ajya kwiyahura bavuga ko abahungu ba Majinyo benshi baba barahaguye abandi bakajya kubajugunya rwobo rwawa yanga Abuzukuru bamwe na bamwe barokotse bahereye ko bakwira imishwaro bamwe bagumiye mu bufumbira abandi bajya mu nduga umbogo marangara bwana mukare n'ahandi handi hirya no hino mu gihugu Kubera ibyo bitekerezo byose bisa nkaho bigenda bivuguruzanya bamwe bavuga ko abakono baturuka mu nduga abandi bakomoka mu bufumbira byatumye dukomeza ubushakashatsi kugira ngo tumenye neza mu byukuri ibirari n'imyoma abakono bagiye bakurikira mu miturire yabo kuva mu bihe bya mbere na mbere kugeza mu bihe bya hafi Nkuko tubimaze kubibona haraguru rero mu birari n'ingendo abakono bagiye bakurikira mu miturire yabo ubu ngubu imiryango yabo myinshi tuyisanga ahantu hatatu ingenzi hari abo dusanga mu majyepfo y'u Rwanda mu bwana mukari mu bufundu nyaruguru buyenzi bunyambiriri abandi tukabasanga mu nduga murangara ndetse no mu bwishaza cyane cyane bisesero no mu budaha nyantango Naho mu majyaruguru y'u Rwanda tubasanga mu Murera ubuhombo rwa Nkeri mu karere ka Bigogwe nyine Aha ngaha niho abakono babigira imana bafitanye umubano wihariye n'abanyiginya b'abacocori bose bakitwa abagogwe iki cyiciro kandi ni nacyo gikomeza kikagira mu bufumbira mu bwishya rutsuru gishari gisigari na masisi Nitwakwibagirwa kandi ya miryango yindi yo mu Rwanda hagati rwagati dusanga mu Buriza na mu Bwanacyambwe cyane cyane no mu Bumbogo bwa Kigali cy'Anyamweru yari igizwe n'abiru bakomoka kwa Nkima Utari cya 9 Nyakanga 2023 nibwo mu karere ka Musanze mu murenge wa Kinigi havuze guterana kwa bitwa ubwoko bw'abakono bimika umutware wabo mu birori by'akataraboneka byagaragaye ko byateguwe kandi birimo abakomeye n'umuhango wabereye mu karere ka Musanze bivuga ko ari witabiriwe n'abantu batandukanye barimo abashanzwe bazwi muri politike y'igihugu abacuruzi ndetse n'abandi Icyari kigamijwe kwari ugushyiraho umuyobozi ndetse byarakozwe himika umutware w'abakono witwa Kazoza Juste uyu mugabo wimitswe ndetse ngo asanzwe ari umucuruzi ufite n'ishoramari mu bijyanye n'amabuye y'agaciro ni umuntu wifashije mu by'ukuri ndetse kandi afite n'ibikorwa bifatika Kwimika umutware w'abakono kabone ngo nubwo ababikoze baba batari bagambiriye ikintu kibi bihabanye n'amahame remezo y'u Rwanda mu itegeko nshinga. Itegeko nshinga hano rivuga ko amahoro, umutekano, ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ariyo nkingi y'iterambere. Mu ngingo ya kabiri y'amahame remezo havuga ku bumwe handitse hati kurandura burundu ivangura n'amacakubiri bishingiye ku bwoko, akarere n'ibindi no gushyira imbere ubumwe bw'abanyarwanda. Kuva aya makuru yatangira gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga havuzwe amazina atandukanye y'abanyapolitike bari bitabiriye umuhango w'iyimi muri bo havuga umusenateri abayobozi mu karere ka Musanze kugera no ku bandi barimo n'abashinzwe umutekano Inkurikizi y'uko kwimika k'umutware w'abakoni yabaye nziza kuko umuryango wa FPR inkotanyi wanenze kumugaragara ibyo birori uvuga ko atari urugero rwiza mu kwimakaza ubumwe n'ubufatanye bw'abanyarwanda bose Uyu muryango wavuze ko imitekerereze, imigirire n'imyitwarire nk'iyo bigomba guhinduka, abanyamuryango babigizemo uruhare bakazahanwa. Ingaruka zahise zitangira kwigaragaza kandi ubuzira cyanakomeje bikiba amakuru yizewe yavuze ko nyuma y'uwo muhango hari abayobozi bo ku rwego rw'imirenge mu karere ka Musanze n'abandi bantu ku giti cyabo bahise batabwa muri yombi. Amakuru kandi avuga ko hari n'abandi bayobozi mu nzego zitandukanye bakurikiranyweho ibyo gutegura ibyo birori bitemewe mu Rwanda. Ku itariki ya 26 z'ukwa 8 2023, Perezida Paul Kagame akaba umugaba mukuru w'ikirenga ndetse n'umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda yagize amakenga asaba ko kwimika k'umutware w'abakono byacukumburwa. Mu biganiro yagiranye n'abavuga rikumvikana i Musanze mu ntara y'Amajyaruguru Perezida Paul Kagame akaba Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yanenze cyane abo bayobozi bagishaka kwiyumva mu moko yabo
Perezida Paul Kagame yavuze ko uwahoze ari umugaba mukuru w'ingabo General Jean Bosco Kazura ariwe wamuhamagaye amubwira ko yafunze abasirikare bafite ipeti rya koloneli bagera kuri batatu kubera ibikorwa bari barimo. Nyuma ngo yaje kumubaza ibyo ari byo undamubwira ko ari ibintu bishingiye ku moko by'abantu bishyize hamwe bagatora umutware w'abakono. Iki gikorwa nk'uko twabibabwiye cyabaye ku itariki ya 9 Nyakanga 2023 muri hoteli imwe iyo mu Kinigi Perezida Paul Kagame yagaye abakigiyemo abakijyanyemo abandi nk'abantu bagiye mu bintu by'umwanda byoretse igihugu. Yavuze ko nyuma yaje gusaba ko habaho iperereza asanga ibintu byafashe intera amasoko ya leta ahabwa abantu bamwe abandi nabo bakajya mu matsinda yabo nko kwirwanaho cyangwa nabo bagaheza abandi bishingiye ku moko. Ku ikubitiro rero ngo uru rutonde rwabirukanye kubera iyi dosiye kandi rukomeza no kugenda ruzamuka. Ku ikubitiro Vice Mayor Cyahana wari umushyitsi mukuru mu bakono yareguye. Andere Cyahana Muwe wari Vice Mayor w'akarere ka Musanze ushinzwe ubukungu yeguye ku mirimo ye nyuma y'uko yemeye ko yakoze ikosa ryo kwitabira umuhango wo kwimika umutware w'abakono nk'umushyitsi mukuru. Cyahana Muwe Andere yeguye nyuma y'umunsi umwe habaye inama nyunguranabitekerezo ya FPR Inkotanyi umuryango uri ku butegetsi mu Rwanda. Yahurije hamwe abanyamuryango bagera kuri 800 barimo abakada ndetse n'abayobozi bo ku rwego rw'igihugu i Rusororo ku ngoro y'umuryango wa FPR Inkotanyi. Baganiraga ku bibazo bitandukanye by'umwihariko ibibangamira ubumwe bw'abanyarwanda. Uyu mugabo wari mu bitabiriye inama kimwe n'abandi bagaragaye muri uyu muhango wo kwimikwa umutware w'abakono basabye imbabazi ku bw'iki gikorwa kidindiza inzira y'ubumwe bw'abanyarwanda bahisemo. Uwabaye wa kabiri ni Rumuri wari meya w'akarere ka Musanze na nyobozi ye barasezerewe. Ku mugoroba wo kuri tariki ya 8/2023 nibwo mu biro bya Minisitiri w'Intebe byasohoye itangazo risinyweho mu izina rya Perezida Paul Kagame ryirukana mu mirimo y'abayobozi batandukanye mu ntara y'Amajyaruguru barimo n'abayobozi batatu b'uturere. Rumuri Janvier yakuwe ku mwanya w'umuyobozi w'akarere ka Musanze mu itangazo ryaturutse mu biro bya Minisitiri w'Intebe ryirukanye abayobozi mu rwego rw'intara y'Amajyaruguru no mu turere. Uretse umuyobozi w'akarere wasezerewe abandi basezerewe mu karere ka Musanze barimo umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Kamanzi Axel Gitifu umurenge wa Kinigi Twagirimana Innocent n'umuyobozi ushinzwe ubutegetsi n'abakozi Musabyimana Francois. Uwa gatatu kandi yabaye uwa Nyirigira Marie Chantal nyuma y'uko atorewe kubara manda ye ya kabiri nk'umuyobozi w'akarere ka Burera. Uwa Nyirigira Marie Chantal yasezerewe ku murimo w'ubuyobozi bw'akarere ka Burera nyuma y'igihe cy'umwaka n'igice atorewe manda ye ya kabiri mu Gushyingo 2021. Yari amaze imyaka ibiri ari umuyobozi w'ako karere nyuma y'uko atorewe uwo mwanya tariki ya 6/6/2019 kandi ni na nyuma y'uko yari umukozi w'akarere ka Burera uyoboye ishami ry'uburezi. Nyuma y'iryo tangazo yagiye ku rubuga rwa Twitter ashimira Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame muri aya magambo agira ati "Nsabye imbabazi ku nshingano ntabashije kuzuza cyane cyane gusigasira ubumwe bw'abanyarwanda." Uwa kane yabaye Nizeyimana Jean Marie Vianney wari meya wa Gakenke nawe yarasezerewe. Gakenke nayo iri mu turere tugize intara y'Amajyaruguru twabuze abari abayobozi batwo aho Nizeyimana Jean Marie Vianney nawe yagaragaye ku rupapuro rw'umuhondo rusezerera bamwe mu bayobozi b'uturere n'intara y'Amajyaruguru. Uyu yahoze ayobora umurenge wa Ruri atorerwa kuyobora akarere ka Gakenke kuri tariki ya 19/2021. Wa gatanu Mushayija Geoffrey wari Gitifu w'intara y'Amajyaruguru nawe wasezerewe. Wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'Amajyaruguru Mushayija Geoffrey yirukanywe ku mpamvu zimwe n'izabari bahari twavuze haruguru. Nawe yashinjwaga kutubahiriza ubumwe bw'abanyarwanda yasimbuwe na Nzabonimpa Emmanuel wari umuyobozi w'akarere ka Gicumbi. Uwa gatandatu ni Esperance Mukamana wari umuyobozi mukuru mu kigo cy'ubutaka.
Amakuru avugwa nuko uyu madamu Esperance Mukamana wari uyoboye ikigo cy'igihugu cy'ubutaka nawe ari umwe mu bayobozi bitabiriye umuhango wo kwimika umutware w'abakono Kazoza Geste. Esperance Mukamana ni umunyamategeko wari umaze imyaka igera kuri 22 mu mirimo ifitiye igihugu akamaro aho ihuriye n'iby'ubutaka mu Rwanda. Yagize uruhare mu mavugurura y'imikoreshereze y'ubutaka aba umwanditsi wungirije w'inyandiko mpamo z'ubutaka mu ntara y'Amajyepfo kuva mu mwaka w'2006 kugeza 2016. Yabaye kandi umwanditsi w'impapuro mpamo z'ubutaka mu mujyi wa Kigali kuva 2016 kugera 2017. Mbere yaho kandi yabaye umunyamategeko w'umuryango utegamiye kuri leta aguruka kuva mu mwaka w'2001 kugeza mu mwaka w'2004. Akorana n'ubushinjacyaha bukuru no mu bushinjacyaha bw'iyahoze ari intara ya Byumba kuva 2012. Mu bikomeje kuvugwa byaba byarirukanishije aba bayobozi harimo inama iherutse guteranira mu murenge wa Kinigi aho mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru yahuje ubwoko bw'abakono bimika umutware wabo ibyafashwe nko kuvangira gahunda ya leta ya Ndi Umunyarwanda. Uko guhagarikwa kw'abayobozi kurahuzwa n'uko mu tangazo impamvu zagiye zigaragazwa ari uko abo bayobozi batabashije kuzuza inshingano zabo zirimo cyane cyane gusigasira ubumwe bw'Abanyarwanda. Naha dusoreje urutonde rwacu rw'uyu munsi mbibutsa kandi ko rushobora kwiyongera uko bwije n'uko bukeye. Wakoze ngiye wakugezaho aya makuru rishimwe niko nitwa iyi ni Hot 250 TV yacu yizewe. Nagusabaga gukora subscribe nimba utarabikora ufungure na notification kugira ngo ujye uba mu ba mbere amakuru n'ibiganiro bigeraho ku gihe. Ibuka kandi gusharinga kugira ngo n'abandi bigire ubumenyi mu gura buzima ndetse n'igikoni n'amakuru agezweho ku gihe binyura hano kuri Hot 250 TV yacu yizewe. Wakoze kubana natwe ndabashimiye.